Ngiye kuguha ubutumwa bukomeye. Uramuka bugucitse, ukagira ibintu urenzaho cyangwa ibyo ukuramo, ushobora gupfa. Urupfu kugendana. Ngiye kukubitsa ibanga rikomeye. Uramenye, uramenye, uramenye. Nk'uko ubonaga za vurugudu mu ishuri tukabona zeru, ndakwizeye nk'ubushobozi. Ugenda umumbwirira uti: "Wa mukobwa, niwe ushaka kubaho, ukunda ubuzima bwawe, irinde Mwarabu turi kugendana. Mwarabu ashaka kukwica, ukajya urituma amabuye, ukajya uraruka amabuye, ukarara wiseguje amabuye, ukarara ku mabuye, ukagenda nk'amabuye, ukajya urahirima ku mabuye." Uti kimenyimenyi ugu munsi ugu turi kuvuganira, uhita ubimubwira. Iyo yazanye fuso y'amabuye ronge shashi, urukumva ngo ashaka kuyigutekera, mubwire uti: "Bijobija aragukundaga urukundo ruzima rutavangiye, kandi ntabwo agukundaga urukundo rugize rw'agahararo, agukundaga by'ukuri." Uti rero amabuye rwose guzuye fuso yagakuye mu nkono kugira ngo udapfa." Gusa uramenya kubivuga sha. Si wowe nk'ubu baracyavugana ibiki? Nje munini, nje hano ngo mwitangirire mbimwibwire, ariko ndakuze kurabimubwira. Niyo umubwira uti, cyangwa umumbwirire uti: "Uzaze gusura Bijiyobija akubwire ubugome bwa Mwarabu agufitiye, akubwiye ko Mwarabu ari umugome w'umurozi." Wewe umumbwirire uti: "We uzaze gusura Bijiyobija wakwibwiriye ubugome bwa Mwarabu." Gende, gende. Icana sinacyo ko kimeze nk'akadahwema, ubu kirasoza ubutumwa uko nkibugihaye ra. Ariko se kamwereke, njya kumutegereza paka igihe aranyura aha ngaha, nje ndabimwibwirira, kandi tugombe tuba inshuti, agomba anyemerere kuzansura. Bitabaye ubutaha nzamutekera n'intozi.